Postinze couple, nkababwira ati bano bazatana. Hari igihe mujya muhita uvuga, nkajya mbona udukomenti turi kuvuga ngo Mucoma ngo bafitiye ishyari, bafitiye ishyari. Njye se nimbagirira ishyari, njye nzamushaka uwo mukobwa? Reka mbabaze. Abantu benshi muri kujya gushaka mutazi n'ibyo murimo, niho hantu mubera n'ibigoryi. Abantu benshi muri kujya gutera amavi, mukamenya mukagira ngo muzabana. None reka mbabwire none n'amakuru mbafitiye. Si muvuga ngo Mucoma avuga negative. None reka mbabwire negative none mutanazi. None mwese nzibabwire, mwese muri kundeba. None wowe uri kundeba, nujya no gushaka nawe uri mu bazatana. None mubwire na Muco muyingo uri kureba, uyu uri kureba, ndi mu mahirwe y'abagomba kuzatana. Noneho reka nkubwire, cyangwa mwibagiwe ngo iki kinyejana ntabwo turi mu kinyejana cy'aka kanya. Turi mu mwaka wa kangahe ubu ngubu? Turi 20, turi 2025. Uri kubyumva neza? Hmm? Muri kubyumva neza? Narababwiye ni urugo ni traditional. Reka mbabaze mwebwe n'udu iPhone n'udutelefone tw'udusmart, mwebwe muri abagabo bari traditional? Mwa abakobwa mwe, muri abakore, muri abakobwa bari traditional? Ndababajije mwese muri kundeba hano, n'aba ngaba bari kundeba. Navuze ni couple ndi kubwira, nayo ndi kubibwira. Njyewe uri kubibabwira ndi traditional? Ndabibabashije ra. Reka mbabwire none ikintu mutazi, ko kera umukobwa yajyaga gushaka ari isugi. Mwebwe mwa abakobwa musigaye muri amasugi se? Eh? Abahungu se bo basigaye bakomeye nk'abagabo ba kera sera? Mbabaze, ni abahungu mwe. Hmm? Icyo nshaka kubabwira rero na aka kanya, abasore, abakobwa, ntabwo dufite mindset iri traditional. Ingo kuva na kera zubakagwa kuri traditional mindset, nizo zatumaga ziramba. Nureba mama wawe, uramusangana indangagaciro ziri traditional. Ntabwo wamubona yambaye ikariso hano. Muri kubyumva neza? Ah? Wowe baraguterura ko kera babateruraga. Ni ukuvuga ngo niba aka kanya mutari muri traditional mindset, mukaba muri kujya gukwa, muri gukwa aho muri gusezerana kuzarambana, ntabwo muzarambana. None mbabwira, ntabwo muzarambana. None abahirwe menshi muzanatana. Umuntu wenyine ushobora gushobora urugo aka kanya muri iki kinyejana ni umukobwa ufite traditional mindset gusa, n'umuhungu ufite traditional mindset gusa. Ubwo turi ku kintu cyitwa urugo. Mwebwe rero aka kanya muri iki kinyejana mushake indi marriage ukuntu muyita. Uri kubyumva neza? Mushake uburyo, niba mwaba abaroommate, niba muzaba iki, mushake uburyo mubyita. Ariko ibintu by'indangagaciro byo kubana umugore n'umugabo bagasazana byari byararemewe tradition mu myaka ishize ya kera. Muri kubyumva neza? Mwebwe rero muri iki kinyejana muri abasirimu, ari nayo.